nzaba nk'Imana. Nzaba nk'Imana. Cyase mu cyongereza I will be like God. God. Mu gifaransa je serai comme Dieu. Yego. Hanyuma tuvuge tuti babwenge bw'isi cyangwa se abahanga muri iyi si bafite intego yuko mu minsi iri imbere hazabaho umuntu udapfa. Izi sisitemu z'isi turimo gukurikira umuntu wese uzazikurikira azaryoherwa imyaka itatu n'igice gusa. Kuko uriya mugabo icyo gihe muri 2045 nta uzongera gupfa bavandimwe ahangaha abakozi b'Imana bakomeye bazahagwa, abakristo benshi bazahagwa, abavuga ubutumwa benshi bazahagwa. Uti bazahagwa gute? Kuko mu minsi iri imbere abantu nibitegure kwakira amafaranga menshi aturuka mu makredi ya banka mu buryo buteye ubwoba. Urabona ututumenyerezo niba ari ukwimenyereza batwereke baduha kuri momo n'iby'idini rimwe ifaranga rimwe irangamuntu imwe bimwe ibintu byose bimwe bimwe bimwe. Uwo mugabo muri 2030 agomba kuba yicaye bahisemo ibihugu bitanu ku isi. Muri ibyo bihugu bitanu natwe turimo ayo mafaranga ku kintu kujyanye na igihe turimo si igihe cyo gutanga ubutumwa bwo gukira igitabantu. Iki ni igihe cyo kwereka abantu inzira ebyiri, iburyo n'ubugingo, ibumoso n'urupfu. Hitamo. Kandi ubwo barimo barashaka gushuka umuntu ngo azabeho adapfa ariko atariyo ntego bafite, ahubwo intego ari kugira ngo bwa bugingo ubutakaze abukoreho. Yego. Nta yirindi banga. Impamvu ni ikibazo. Okay, ijambo ry'Imana ndaza kurisoma mu kanya kugira ngo noneho yarindi bavuze uti se Imana irabivugaho iki. Tuze kubyumva no kubisobanukirwa neza. Aba bagabo barangije baza kwiga basanga bati se turabigenza gute? Umva ibyo bavuze. Baravuga bati en d'autres termes, l'homme peut-il vivre durer une éternité à condition d'être réparé et entretenu? On va. Iyo exercice bari kugenda bakora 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 bagerageza kugeza ku rwego bizageraho noneho umuntu abasha kubaho ameze nka computer. Exactly. Adapfa kubanza bazajya banazo charging. Eh cyane rwose ngo charging. Ndakeka. Gusa gusa ibyo ngibyo ndahamye ndashidikanya ko ariko ari akabazo kamwe navuze ko nzakubaza. Wenda si iyo muri iki kigo. Sinzi ni nkabaza uwenda nabamvanza amadosiye ariko navuze ni ndaka kubaza ko ngako nitubonana nzaka kubaza numva ukuntu bimeze kuri abo bakozi kuko hari abakozi b'Imana ariko hakaba nkundire manze mbabaze ikintu kibazo umuntu akimbajije ndavuga nubwo ngize umugisha wo kuwita mpura na pasteli ndakimubariza hanyuma ahita agisubiza abana basubirije abantu bose bashobora kuba byibaza arambwiye ngo plaisir uraho neza ngiye kukwaka inama maze igihe kinini nkurikira ibiganiro bitandukanye cyangwa inkuru zitandukanye zivugwa ku bitwa abakozi b'Imana cyangwa abiyita abakozi b'Imana none nsigaye numva ntagishaka kujya mu rusengero urwo ari rwo rwose habe na rumwe nsigaye numva nta dini nakwiyandikishamo nk'umunyamuryango gusa nta dini na rimwe ndwanya ngo mvuge ngo ririya ni iry'Imana cyangwa se ririya si iry'Imana none ngira inama ubwo ndi kujya mu nzira mbi cyangwa ndi mu nzira nziza. Kuki Yesu azima ingoma y'imyaka igihumbi? Zaburi nshya. Yesu bakunze bazabona icya twongeye kubasuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Turefuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe wowe udukurikiye uri mu Rwanda udukurikiye uri hanze y'u Rwanda. Mwifurije kugubwa neza muri Kristo Yesu. Turi kumwe na pasteri Pastor Muraho. Muraho neza plaisir. Yego. Yesu ashimwe cyane. Yesu ahimbazwe cyane iteka ryose kandi iteka ryose rwose. Amen. No kuri ndashimye umwami Yesu. Yego. Ntago ni Imana ikora imirimo ukabona ikugiriye ubuntu. Yego.
ikagutuma ugatumika aho watumitse bakumva abatari mu murongo bakagaruka abatarakizwa bagakizwa ibyo ni ibintu byo gushimira Imana ngewe nicyo kintu kindyohera kuruta ibindi byose naba nakoze yo mbonye okazio nkavuga ni Imana yatekereje ko ndi wo kwizerwa ikangabira umurimo wayo nkagenda ngatumika ubutumwa bugatambuka bugacamo neza ndabishimira Imana cyane ibyo ngibyo rwose ndavuga ni Imana uhabwe icyubahiro ni ibintu byiza cyane Imana iguhe umugisha mwinshi cyane kandi rwose ikomeze ibahe imbaraga ndetse n'amahishurwa menshi kuri uno murimo Imana yagurukije gukora ndi kugenda ndushaho kubibonera cyane mu bantu cyase audience ya Zaburi nshya bakunyishyuza buri munsi Imana yahubwe icyubahiro buri munsi nta munsi ushobora kwira nta muntu unyandikiye ati ati bite turashaka Patrick Amanzi kongera kutubwira iby'ubwami bw'Imana turashaka Patrick se hantu b'Imana kumbona mbese wagira ngo barashaka yuko nzimura gatebe ukaza gatukicara nampaka yego ariko bizakunda tujye dushaka umwanya mu buryo bushoboka n'ukuri rwose biragaragara ko Imana ibahagurukirije muri kino gihe ari igihe Imana ibahaye message zikomeye kugira ngo abantu bashobore kuzumva bashobore no gukanguka amen yego tujye rero gutangiza isengesho hanyuma tuhite dutangira kuganira ariko nanone mbere yuko dutangira kuganira nkundire manze mbabaze ikintu kibazo umuntu wakimbajije ndavuga nubwo ngize umugisha wo kuhita mpura na pasteli ndakimubariza hanyuma ahita agisubiza abana basubirije abantu bose bashobora kuba byibaza arambwiye ngo plaisir uraho neza ngiye kukwaka inama maze igihe kinini nkurikira ibiganiro bitandukanye cyangwa inkuru zitandukanye zivugwa kubitwa abakozi b'Imana cyangwa abiyita abakozi b'Imana none nsigaye numva ntagishaka kujya mu rusengero urwo ari rwo rwose habe na rumwe nsigaye numva nta dini nakwiyandikishamo nk'umunyamuryango gusa nta dini na rimwe ndwanya ngo mvuge ngo ririya ni iry'Imana cyangwa se ririya si iry'Imana none ngira inama ubwo ndi kujya mu nzira mbi cyangwa ndi mu nzira nziza ese ndasabwa iki ngo ngume impande y'Imana umunsi mwiza none se ko uwo mu niba ari umupapa niba ari umumama ariko uwo muvandimwe uwo muvandimwe ameze kimwe n'abandi benshi cyane bari hano hanze yego kandi nta wamurenganya hano wamutera amabuye n'ukuri pe hano wamucira urubanza ngo wasangare uriya ari mu byaha cyangwa se arimo kugwa ikibazo yahuye nacyo yego abakristo benshi bahuye nacyo mu matorero mu ma ministere yivuga butumwa mu buryo bumwe cyangwa se ubundi kubera iki kubera ko izo nshingano umwami Yesu yaduhaye haraho tutazikoresheje neza muri uko kutazikoresha neza harimo abakomeye n'aboroheje duhura nabo aho ndavuga abakomeye n'aboroheje mu buryo bw'umwuka haramaze kugera mu rwego rwo guhekenya amagufwa harabandi bacyonka bakinywa bibero bagikeneye amata n'amashereka yo mu mwuka kugira ngo bakomeze urugendo abo ngabo iyo bahuye n'intambara mu idini iyo bahuye n'intambara mu rusengero ni ngombwa cyane bagomba kunyeganyega kubera ko bahuye n'Imana banyuze mu batambyi twita abatambyi bikigiye biyita abatambyi sibyo impamvu mbita abatambyi abatambyi ni ukubera ikintu kubera ko barimo kwishyira mu mwanya wa Kristo hano ku isi ni ukuvuga ko nta muntu ushobora kugera ku Mana atabanyuzeho nibo ba dadi nibo ba mami nibo ba faza nibo ba maza nibo bande aba bose sibyo ntibishoboka ko ngo wagera ku Mana utabanyuzeho noneho mwene data nkungu iyo yahuye na Yesu anyuze kuri abo bantu abo bantu iyo banyeganyeze nawe akora iki aranyeganyega abo bantu iyo bakubiswe nawe arakubitwa abo bantu iyo baguye nawe aragwa ndetse ababonyeho amakosa kuko yabafataga nk'Imana tayari iyo Mana ikura muri gahunda ye kubera iki yahuye n'Imana binyuze mu bantu ariko wahuye n'umwami Yesu nka Paulo mu byakozwe n'umwe bice 9 ubu nguwo
ushobora kumukura ku mana nubwo yabari mu itorero pasiteri bakamushyira imbere ku gatuti ngo bamufatanye umugore w'abandi cyangwa indaya muri lodge cyangwa ku gatuti asambanye umwana cyangwa iki azareba abona ati uriya ni umuntu anytime birashoboka ko yacumura niba numvise neza ko kantu reka nibuke niba nakumvise wawe mu gitondo hari ubutumwa wasohoye ejo uvuga ku bintu biri by'intambara ziri hano hanze mu wa pasiteri runaka nibiki ndumva niba ari akantu wavuzemo niba nibutse neza ko abapasiteri batatwigishije ko ari abantu abapasiteri baduhishe ko ni wowe wabivuze baduhishe ko nabo ari abanye antege nkeya very good nabo bashobora kugwa mu byaha cyase nk'abandi mu gihe bacyambaye umubiri kubiduhisha rero byatumye tumenya ko ari abamalayika ari imana ziri hano ku isi uko ni ukuri imana iguha umugisha nibutse ko mu gitondo narimo gukurikira ubutumwa bwiza cyane wakoze kandi imana iguha umugisha cyane abantu babakozi b'Imana batandukanye bari mu makonfli runaka mu guterana amagambo n'ibiki byose bakurikiye ubutumwa ndakeka ko kandi ndahamya ndashidikanya ko izo ntambara zarangira twese tugashaka umutwe umutwe akatugira inama kandi tukamenya ko urumwe ari urugingo rwunde ariko ari akabazo kamwe navuze ko nzakubaza wenda si yo muri iki kigo sinzi ni nkabazo wenda nabamvanze amadosiye ariko navuze ni ndakakubaza ko ngako nitubonana nzakakubaza numva ukuntu bimeze kuri abo bakozi kuko hari abakozi b'Imana ariko hakaba n'intuza lelu harya ni amisega nibiki harya imisega no intama ibirura ibirura yes yes ibirura sibyo ibirura hari ibirura biri mu murimo w'Imana siko ameze urugero n'umuntu w'umpasteur n'umuntu w'umwapote n'umuntu w'umubishop ariko neza neza ibintu akora n'ibiki byose ubona ko atari uw'Imana mu myitwarire mu biki mu mivugire mu bintu byose bijya uretse ijambo rimurimo n'ibitangaza byadutse byo muri iminsi nabyo bitavuye ku Mana nabyo bitavuye ku Mana none se bene abo ngabo nabo ni ukubika tu kuko Paulo yagiye anavuga bakina ba Alexandre uwo ngo ntagaba ari urugingo uwo si uwo ngo wamuhishira ute okay aho ntaga ari urugingo rwose ko ni kirura ni kirura ntama yego nako kabazo rwose nari nzi ko umuntu wese wita pasiteri evangeliste nakora ibyo akora rwose tumujyane mu nguni yo ngiyo tumuhane none se Kristo tugendeye wenda ku ntego ya kira kiganiro nakoze Kristo mu myaka yamaze abwiriza ubutumwa bwiza ngira ngo ni imyaka itatu yego wigeze wumva abantu yita ibirura cyangwa amasega cyangwa se bari abantu bitiraga ko ari abakozi Imana atari abakozi Imana wigeraga wumva bagirira ibanga na gato nta na rimwe yigeze bagirira ibanga yakubitiraga habona neza cyane izuba rivu cyane rwose igisubizo nicyo amen imana ihabwe icyubahiro cyane yego noneho kuri uwo mwene data nari nkivuga mvuga nti birashoboka ko yahuye na Kristo yego anyuze ku bantu ariko iyo yahuye na Yesu nkuko Paulo yahuye na Yesu mu byakozwe n'umwibice 9 yego nuko bamuca umutwe nubwo yabona uwamuzanye kuri Kristo cyangwa umushumbye akoze ikosi iryo ari ryo ryose cyangwa icyaha icyo ari cyo cyose ntabwo byamuvana mu gakiza ntabwo byamuvana ku Mana bene uwo nguwo n'umutwe urawutwara ariko akagumana Kristo ikibazo cyo muri iminsi dufite gikomeye cy'ubuhenebere bukomeye nuko benshi barimo kujya kuri Yesu banyuze mu badadi n'abamami icyo cyo rwose imikurire y'abantu ntago na gato izaje mu mwuka izageraho igera kuko inzitizi y'idini ni kibuza umuntu gutera imbere mu mwuka inzitizi yawe wenyine wowe n'ubusamwe bwawe n'Imana bwakubuza gutera imbere mu mwuka inzitizi z'ababyeyi z'inshuti byose bishobora kukubuza gutera imbere mu mwuka ariko iyo wahuye n'umwami Yesu wowe nawe nta kintu gishobora kunyeganyiza umwene data namubwira nti subira inyuma wibuke ese wakijijwe ute uribuka neza ukuntu wakijijwe
uribuka neza wakubwirije uribuka neza umwanzuro wafashe umunsi wa wemeye guhura na Kristo niba byibuka yego agerageza arebe niba nta hantu yavuye akagwa wenyine akanyerera yisubireho ibintu nk'ibyo ariko niba nta kibazo cyabayeho akaba gusa iki kibazo yakigize bitewe nibyo abona nabitwa abakozi b'Imana cyangwa biyita abakozi b'Imana yego rwose akaba ari cyo cyabiteye nukuri asubire mu ijambo ry'Imana cyangwa se asubire ku isoko ry'agakiza ke amenye ko nabo n'abantu bakiri hano ku isi ntibazamucumuze ntibazamusitaze ahubwo abababarire niba afite gihamya koko ibyo babavuza ari byo kuko nabyo izadukani nyinshi muri iyi minsi numvise umwapotre umwe avuga akantu keza cyane nakunze kuri umudamu avuga akantu nakunze kuri social media aravuga ngo hano hanze hasigaye hari ibinyoma byinshi cyane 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 mu bakozi b'Imana mu bana b'Imana ukumva umuntu arahagurutse ahimbye ikintu kuri plaisir akakijyana kuri social media akacyamamaza n'abakristo bakacyumva n'abantu bose bakacyumva bagacurubanza nibiki yavuze ijambo nakunze ngo ngewe nafashe icyemezo kuko maze guhishurirwa no kubona ko abantu benshi barimo kubeshyira abandi mu buryo buteye ubwoba nuza kunyanduza yego umbwira uti kanaka yakoze ibi kanaka yavuze ibi ngo ngomba gucekinga nkongera ngacekinga nkongera ngo sinzanga umuntu kubera yuko kubera ko numvise ngo yakoze ibi cyangwa ngo yavuze ibi ngo wow. Nimbyumva nzabicekinga nongere mbicekinge nongere yasubiye mu iryo jambo nk'inshure eshanu ndavuga ni Imana ihabwe icyubahiro umukozi w'Imana ufite umurimo ndavuga ni Imana ihabwe icyubahiro waduha benshi tukamera gutyo no mwene data abo ngabo ubona keretse ufite igihamya ariko atari ibyo wumvise mu mihanda no kuri social media ni ibintu bikomeye cyane urabyumva hari umuntu umwe yigeze kunsezera nta nubwo yansezera yaragiye mbona ciyeho kuri WhatsApp aragenda kwa kundi uri kuri group ubona aragiye none umusanga mu gikari ndamubaza ni se bite ati numvise bavuga ko wakoze ibi nibi yibaze kabisa yibaze no narasetse ndavuga ni ambo none se wanambajije ati basi ariko nyuma y'iminsi wenyine te narongera aragaruka ati I'm so sorry ni kwa kundi nari nahubutse n'ibiki bintu nk'ibyo so ibyo bibaho mu buzima bw'uyu munsi twirinde ibintu nk'ibyo so uyu mwene data n'ukuri Imana imushoboze asubire mu mwami Yesu agume mu mwami ikindi areke gushyira ibyiringiro bye mu madini no mu banyamadini agiye muri bibiliya asome ijambo ry'Imana kuva mu itangiriro kugeza mu byahishuwe asome inshuti ye magara ibe bibiliya ijambo ry'Imana azatentebuka asabane n'umwuka wera ibyakozwe n'umwari imwe umunani bimusohoreho sibyo imbaraga z'Imana zimumanukire abo umugabo wo guhamya Kristo amen hamu yaguza munyeganyizi no kuvuga ko fondation muri Yesu iracyafite akabazo yego agenda yisubiremo ayisane neza ubunda kurikira umwami wa wami amen Yesu aba umugisha mwishi reka rero tuganiriye neza uyu muntu rwose atumye abantu bunguka ikibazo gisumye abantu benshi bunguka nanjye ndimo reka rero dutangize isengesho hanyuma noneho tuhite dutangira kuganira kuri topic yacu uyu munsi ntekereza neza yuko iri buze kongera guhumura amaso abantu benshi badukurikiye bigatuma turushaho kuba amaso mu gihe nk'iki ngiki kigoye ni karibu cyane pastor data mu izina rya Yesu turagushima Zaburi 119 yose nicyo gice kinini gusumba ibindi bice byose byo muri Bibiliya ritubwira ku bubasha n'ubushobozi bw'ijambo ryawe uyu mwanya tugezemo no kugira ngo ijambo ryawe Imana rigire ububasha mu muntu wese uri buryumve mu buryo bw'umwuka no mu buryo bufatika ndamye ndashidikanya ko benshi bagiye gusobanukirwa kuko aya mabanga tujye kuvugaho ni ibintu bikomeye kandi sikeneye kumenya benshi bararangaye benshi ntibazi iyo biva n'iyo bijya ndetse hari n'ababyumva bakabikerensa ndasengeye umuntu wese ukurikiye ubutumwa mu izina rya Yesu Kristo umuvane mu rwego mugeze mu rundi utarakizwa uyu munsi afata icyemezo cyo gukizwa ni mu izina rya Yesu Kristo senze kandi nizeye amen amen Yeko. Amen amen Yesu umugisha amen hanyuma pastor tujye kuganira uyu munsi ikiganiro gikomeye cyane ntekereza neza yuko
abantu rimwe na rimwe nyine hari ibintu tuvuga bikomeye biba bitaraba bakavuga bati rekareka nimo gatera abantu ubwoba ariko mwebe mwagiye muvuga Kristo ari umudamu mujye ukuravuga ngo mujye muvuga Yesu ngo arahagije ngo ibyo bindi mujye mubyihorera nyamara ntago bazi ko Kristo yigaragariza mu butumwa bwiza n'ubundi hanyuma ndagira ngo uyu munsi wa none tuganire kuri topic ivuga ngo nzaba nk'Imana nzaba nk'Imana cyase mu cyongereza I will be like God. Mu gifaransa je serai comme Dieu yego hanyuma tuvuge tuti babwenge bw'isi cyangwa se abahanga muri iyi si bafite intego yuko mu minsi iri imbere hazabaho umuntu udapfa ndagira ngo iki kintu tukiganireho hanyuma turebe mbese ibi bintu dukwiriye kubibamo gute ese intego yo kuba abantu umuntu yabaho adapfa ikibazo kirihe ikimana ibivugaho uyu munsi wa none biraza guhura gute na za ntego za Illuminati cyangwa se bya bintu bigera muri 2030 iyo ntego intego za ntego twahoze tuvuga ese biraza turaza kubona iki cyifuzo cyabo muri zira ntego ahagana hehe hanyuma noneho tuze gusoreza hamwe dusenga tumaze gukuramo icyivuzo tumaze no kumenya umugambi wa Antikristo muri iki kintu amenya topic sinzi nambivuze neza ubivuze neza cyane kandi Imana iguha umugisha mwinshi kuko zaburi nshya Imana yafunguye umuryango mu buryo bukomeye kandi tuzahore tuyishima ku bwanyu kubw'icano yacu twese kuko abantu bayirayikurikira ari benshi no gushimira Imana kandi ikindi gikomeye nuko Imana niba yaragushyizemo nawe kudatinya kunyuzaho ubutumwa nk'ubu nuko Imana igufiteho umugambi ukomeye muri iki gihugu no ku isi benshi barashaka ubutumwa butwika bushyushya inkuru bungisha abantu n'ibintu n'isi kuruta uko babungisha n'ijuru kandi ikindi ibi bintu tuganiraho byari bikwiriye kuba bivugwa mu matorero yose n'amadini iyo biza gushoboka kuko aba bagabo muri uyu mugambi ntago barimo guhiga abapagani barimo guhiga itorero ry'Imana umugeni wa Kristo niba bishoboka n'intwarane zigwe muri ibi bintu kuko igihe kizagera intwari zinanirwe intwarane nazo bazicakire niyo mugambi isi iza kubamo ari abapagani nta Yesu uvugwamo ntago bari kwihutisha ibintu nk'ibi ariko mu isi y'umwuka barimo kubona ko isi irimo kubarangirana Yesu Kristo ari hafi kugaruka noneho barimo kwiruka cyane kugira ngo bakorane umwete niyo mpamvu bene ibi iki ni cyo gihe cyari gikwiriye cyo kubibwira ubwoko bw'Imana icya kabiri hari abakristo benshi bene izi nyigisho batagishaka kuzumva kuko bo baracyarebya isi yo mu myaka 10 iri imbere isi yo mu myaka ya 30 iri imbere 20 iri imbere yo mu iterambere bakunze isi cyane bakunze iby'isi cyane ku buryo kubabwira bene ibi hari n'abavuga kuri umusazi nigeze kuvuga nti hari abajyaga bampamagara bakambwira n'abandi bakanyandikira bakambwira bati patrinejo ubundi arabona huye nabo hano nagiye rwose barambwira atari ko uwe ntibazakwica ndabaza indu nyica ati aba bantu b'isi abakomeye b'isi ntagira se ukomeye muri iyi si kuruta Yesu Kristo mumbwire hanyuma ngusubize ati bon nawe ariko muri iyi si urumva turacyari mu isi nge ndamubwira ni ndi mu isi ariko ndi muri passage ntago ndi mu isi nkuzayimara mu imyaka 10, 30% iri imbere cyangwa 50% no njyewe ndi mu isi meze nk'umuntu uri mu transit we uri indege urabizi ufata indege ukavana ujya mu kindi gihugu iyo ufashe indege itagenda direct ikanyura mu kindi gihugu ugahindura ugafata indi ibyo bayita transit ni ukuvuga kuva mu ndege imwe utegereza indi ya kabiri
noneho hahandi muri transit hari amabwiriza ugomba kubahiriza ugomba kugenderaho iyo yarenzeho ushobora kudakomeza urugendo ijana ku ijana so witwara neza nkuko amabwiriza y'icyo gihugu urimo muri transit bigusaba njyewe Kamanzi hano ndi muri transit haraho navuye aha ndi muri transit kugira ngo ntunganyije bitatunganyijwe nindangiza ku isaha ku munsi hatarenzeho umunsi hadasazeho umunsi ku isaha top wantumye nahitamo ati umwanya wawe muri transit urarangiye nzahita ncaho nezerewe cyane izansho uwantumye azanshoboze gusa urwo rugendo nzarusoze neza yaba ari mu buryo busanzwe yaba ari umuntu Imana yemereye ko andamburaho ikiganza kikankoraho kugira ngo ngende yaba muri ubwo buryo bwose Imana uko izabyemera izanshoboze gusa nzasoze neza no kuvuga ko mubajije icyo kibazo nimbwira ukomeye ninde kuri iyi si kuruta Yesu njyewe wantumye n'umwami Yesu no kuvuga ko nta muntu n'umwe kuri iyi si uzandamburaho ikiganza ngo kinkoreho Kristo atarabyemera ntibishoboka ntago bishoboka ikindi ndamubaza kuki azandamburaho ikiganza ibi bintu tugiye kuganiraho prezi si bya Kamanzi niba mvuze umuntu bita Yuval Noah Harari amagambo amusohoka mu kanwa ibitabo yanditse biriya nka za Homo Deus n'ibindi niwe wabyanditse si Kamanzi wabyanditse sibyo noneho niba ari we wabyanditse ama speech yuzuye kuri social media yiwe n'abari abakorana muri World Economic Forum ba Klaus Schwab n'abandi tuvuga buri munsi ubwabo bavuga ibintu bakabyamamaza kuko mbere niba byamamazaga ariko ubu kubera ko nyuma y'iki cyorezo babonye ku isi yose bayicakiye basigaye bavuga bahagarara mu manama di bakatubwira n'ibyo batatubwiraga mbere urumva ibyo bahishaga kuko icyo gihe mbere ya COVID umuntu yaratekerezaga ariko ubu nyuma twese turi obligé uretse abazagirirwa ubuntu na Kristo abasigaye bazaba obligé kuba bacakara biyisi mu buryo bukomeye ibyo twabivuzeho ntago mbisubiramo noneho ubanyiri bwite bakivugira ibintu njyewe nza kubaha amakuru mbihuza n'ijambo ry'Imana n'ibihe tugezemo icyo umwami Yesu arimo kuduhishurira ese ibi bintu murimo kurebesha amaso murimo kumvisha amatwi yanyu bigeze he mu buhanuzi kugira ngo itorero rusheho gukanguka niyo misiyo yanjye Kamanzi niyo misiyo yawe niyo misiyo y'umuntu wese ushaka ukuri muri iki gihe cy'ubuhenebere bukomeye cyane hanyuma uzuvuge ngo Kamanzi barakwica sibyo nahimbye n'umuntu anatinyutse nta nubwenge yaba afite nawe kuko ibyo mubwira ni ibimukiza nanjye nibinkiza siko bimeze ibi bintu n'ukuri yaba umunyapolitiki yaba umunyedini yaba umuturage usanzwe yumvise ibi bintu agakanguka nawe agakora research ugakareba ejo bisobora kumutera amakenga yo kumenya ibyo agomba gufata n'ibyo atagomba gufata ibyo agomba kwemera n'ibyo atagomba kwemera aho agomba kwinjira naho atagomba kwinjira noneho ndabona ko Kamanzi nta kibazo afite kuko ni ibintu tuvana muri systeme z'isi barimo kutwereka dene tukabitangariza ubwoko bw'Imana mu mpande nye z'isi tugendeye mu ijambo ry'Imana bakamenyaho isigeza ahubwo byari bikwiriye ku muntu wese wese ushaka kujya mu bwami bw'ijuru donc umwana w'ubugingo agomba gukanguka iyo abonye titre nk'iyo abonye message nk'iyo ahubwo akayohereza n'abagenzi be benshi cyane abakijijwe n'abadakijijwe wumva kumva utumva nta kundi niyo mission tugomba gukora hano ku isi amen so ubutumwa tugiye gutanga aha ngaha nk'uko bisobanuye neza cyane ni ikintu gikomeye cyane kubw'iyo mpamvu nk'uko nsanzwe mbivuga n'amasomo umuntu aba yateguye yakoreye ubushakashatsi ubucukumbuzi mbere ya byose ugasenga umwuka wera akakuyobora habari ibyo nateguye hano
nkuko nababwiye ubushakashatsi umuntu abukora mu gifaransa cyangwa mu cyongereza nimwumva umuntu asoma mu gifaransa muri hangana suko dushaka kuvuga ko ari gifaransa no kugira ngo kuko biragoye kubisobanura mu kinyarwanda ko ntibiba biri mu kinyarwanda tugerageza dusome ariko tunabisubiremo yego noneho kuri icyo kintu cyo kuvuga ngo umuntu arashaka kubimana arashaka kubimana niki twabivugaho bigende mu ijambo ry'Imana icyakabiri ngo umuntu azabaho iteka ryose uwo niyo mushinga isigezeho yewe aho ho ndimo gusenga numvise ka emotion kaje muri ngewe kubera iki kaje ndavuga ni Imana wafashije abatuyisi bumva ibi bintu basobanukirwa ibintu uko turi mu gihe giteye ubwoba gikomeye gikaze abakozi b'Imana cyane cyane kuko nitwebwe tugomba gukangura isi abisi ntibabizi none se bazakangura abantu kubyo batazi ni nkuko ngiye ubu ngo wamamagara ukanshyira mu bitaro ahantu ngo ugende uvure bari abantu nakora ishyano sibyo nakora ibara yego nabo abisi ibingibi abatarakizwa ntibabizi ntibanabisobanukirwa twebwe twakijijwe dufite ijambo ry'Imana nitwe tugomba kubijyanira isi isi kabimenya ariko ikibabaje nuko abakobwa batanu babandi babapfapfa barushijeho kuryama no gusinzira barushijeho kuryama no gusinzira ariko babandi batanu b'abanyabwenge nimuze tugende mu izina rya Yesu amen umuntu arashaka kuba Imana uyu ni umushinga ukomeye cyane uhangayikishije isi barawutangaje arenze imyaka ariko muri 2011 guhera 2011 ku itariki 5 ya 2 no itariki 5 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka wa 2011 hari umugabo bitaga Steve Jobs niwe watangiye ibi bintu birimo bimaze gufata isi bya Apple twavuzeho ubushize uriya mugabo yari umunyabwenge ukomeye cyane cyane ariko niwe fondateur niwe creator niwe wa promotinze ikintu kitwa Apple iriya mashini izi telefone biki byose bituguruka kuri uyu mugabo Steve Jobs Steve Jobs uyu mugabo yabayeho ari umunyabwenge ari umuhanga ukomeye yagaragaza ibitangaza n'ibimenyetso mu bikorwa yakoraga ba isi yose irabibona bigeze ku itariki 5 z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 2011 uyu mugabo mu buryo buteye ubwo butunguranye umugabo arapfa oya ava ku isi ntakiriho yararwaye ntiyarageze ate yego yarwaye igihe gito cyangwa yarasinzi niba yararozwe sinibuka uburyo cyapfuye ariko yapfuye urupfu rwe rwanyeganyeje isi yego Steve Jobs uyu nguyu amaze gupfa isi yose iricara hasi hari ikintu kitwa Silicon Valley muri Amerika iyo Silicon Valley ni ihuriro ry'ibintu byose bya electronic bya informatique bya telecommunication by'ikoranabuhanga bihurira iyo Silicon Valley isi yose mu yandi magambo imbaraga zayo mu buryo bw'ikoranabuhanga communication informatique biki byose byo ngibyo aho niho hari nka siège y'isi yose Silicon Valley iranyeganyeka Steve Jobs amaze gupfa abahanga bakomeye b'isi yose baranyeganyeka twahita twanzura yuko icyo gihe ari we wari umuhanga ku barenza bose mu byerekeye na informatique nubwo nubwo mu bya informatique urasaba afite icyo yispecializamo ntabwo twavuga ko yari we yari umuhanga ariko yari umwe mu bahanga bakomeye ariko cyane cyane impamvu cyabanyeganyije ni uko yari amaze kudekuvura no gushyira ibintu bikomeye isi yari itegereje kuko iriya Apple ni kimwe mu bikoresho bizasoza ibihe nk'uko twabivuze bizasoza ibihe bya Antikristo bizafasha Antikristo gukura neza anyuze muri icyo gikoresho ni ukuvuga uyu ni umwe mu ntumwa zikomeye zari zije guteguza kuza kuriya mugome ugomba kwimuka kwimikwa mbere ya 2030 Steve Jobs amaze gupfa isi iranyeganyika Silicon Valley iratigita barangije baricara bati se
iki kintu twatangiye kugishakira umuti kuko warenze imyaka n'imyaka bagishakira umuti ariko baje kugishyiramo imbaraga mu buryo bukomeye nyuma y'uru rupfu rw'uyu mugabo kugira ngo noneho batekereze kurushaho niki bakora kugira ngo umwana w'umuntu atazapfa abeho iteka ryose cyangwa se nibyanga arame at least abeho imyaka ijana mirongo itanu no imyaka 250 300 nk'uko igihe cy'aba Nowa cyari kimeze dusubiye inyuma gato abantu bibuke ko Pawulo kugira ngo afatishe abantu b'i Korinto mu bibazo bari bafite bikomeye cyane bari bafite ikibazo cy'ikintu gishobora gukemura ikibazo cyitwa urupfu aho ngaho ni naho Pawulo yahereye yagiriye amahirwe atangira kubabwiriza ubutumwa bwiza ababwira ubasha gukuraho urupfu wariwe ababwira n'Imana bajyaga bari barubakiye igicaniro cy'Imana itazwi ariko mu bibazo bari bafite byari bibiri Imana bumva mu mitima yabo ariko bakaberwa iyo ariyo n'Imana ishobora kuba yakuraho urupfu amen ni naho yabahaye ibyiringiro arababwira ngo reka mbamenere ibanga kuko yabonye ko bahangayitse bahangayikishijwe n'icyo kintu cyane ariko mu buryo bw'umwuka ashaka kubereka ko nyuma y'urupfu hari ibindi byiza cyane bizabaho niba ntibeshye na Bikorinto wa mbere ibice 15 aho yababwiye ngo reka mbamenere ibanga sasa mbabwize ukuri ko ibyo bintu bibahangayikishije by'urupfu ntago ari ikibazo cy'Imana icyo iyo ni petit probleme Imana yaranesheje urwo rupfu ni kuzimu Imana yarabirangije byose ijana ku ijana yes ni bice 15 aho ijambo ry'Imana rivuga ngo Pawulo ahugura ab'i Korinto abemeza iby'umuzuko ahanga yabajyanye kure abarenze ubuzima bufatika bw'iyisi kuko yabonaga batwawe n'ubuzima bw'iyisi Imana igumugisha kuzana ako kantu kugira ngo nabya bindi naho watangiriye umvuga ni hari abantu bakunze iyisi cyane nkaho batazayivaho barimo kureba imishinga mu myaka 10 iri imbere 20 30 50 ntawe ubibabujije ni byiza ariko he hakurya mushyira ibyiringiro byanyu mu buzima bw'iteka ryose aha niyo Pawulo yabonye ab'i Korinto batwawe n'icyo kintu cyane bahangayikishijwe n'ikintu cyitwa urupfu n'ubuzima cy'urupfu rubaho kuki ibi n'ibi n'ibi Pawulo abarangije araza kubahugura noneho ababwira ibijyanye n'umuzuko ni ukuvuga ko ubuzima n'urupfu n'umuzuko kuko bwari ubwa mbere bumvise ubutumwa nk'ubwo ngubwo aho ngaho niyo yaje kugeraho avuga ati abamenera ibanga ku murongo wa 51 nkunda cyane avuga ngo dore mbamenera ibanga ntituzasinzira twese ahubwo twese tuzahindurwa batega amatwi abandi bari bafite ikibazo cy'urupfu bari bafite ikibazo cy'urupfu bati se ibi bintu bizagenda gute ko tubaho tugatunga antuka Imana igumugisha kuzana aka kantu biraza kumfasha no gusobanura umurongo umwe ndi busome cyangwa ijambo ndi busome aba bagabo bivugiye nyuma y'urupfu rwa Steve Jobs abantu noneho barabisobanukirwa neza bagendeye kuri uyu murongo neza cyane ati reka mbamenere ibanga mwe murimo guhangayikishwa none n'ibyo ubu buzima reka mbabwire inshuti z'Imana iyi si tuzayibaho ariko igitondo kimwe tuzayivaho noneho hakurya y'urupfu hazaba iki aha umukristo wese yageze hano iribanga karimira akumva ko rwose iby'isi ntacyo bimutwaye abifite atabifite igikuru ni ukuba muri kristo kuko azi ko hakurya y'urupfu hari ubundi buzima reka ati ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato ndetse mu kanya nk'ako guhumbya ubwo impanda y'imperuka izavuga impanda izavuga koko impanda ngo izavuga koko abapfuye bazurwe ubutazongera kubura natwe duhindurwe abo batwebwe ni bande yavugaga yari arimo kuvuga abazaba bakiriho nk'ubu ngubu dushobora kuba twicaye aha ngaha
Imana ikavuga ayiwe nkubivuze ubu turi mu mwuka bya biryoshye bidatugenda ariko no muri tuzagenda tuzagenda tu akugwisari mu izina rya Yesu ntakugwisari pe ntakugwisari na gato na gato ariko ntakugwisari na gato yego tuzagenda byanze bikunze hanyuma impamvu Paulo yavugaga kuri yavuga ngo natwe bazabakiriho kubera ukuntu yabaga mu mwuka cyane cyane yumvaga Yesu ari hafi kuza exact uko biri kose atazarinda fataragaruka exact ni nabwo buzima dusabwe kuba mu bakristo ni buryo ni nako abigishwa bari bameze bari bameze nuko abigishwa bari bazi ko Kristo ari bugaruke vuba anytime ni nayo mpamvu batari bitaye ku isi bari bitaye yuko bagomba gutegereza umukiza yuko agiye kuza amen ni nacyo cyabashoboze gusoza urugendo rwabo neza cyane sibyo none w'abakristo uyu munsi impamvu tudamarara nuko tumaze kwibagirwa ko hari umuzuko ko impande izavuga ku gitondo kimwe tuzarara kuri isi ntituyibyukireho igitondo kimwe tuzayirirwaho ntitwiraremo amen ibyo ni ibyiringiro duha umuntu wese bigende mu ijambo ry'Imana no mu kwizera kwacu bavandimwe aho ngaho noneho Paulo arababwiriza abagarura mu ibyiringiro ndamye ndashidikanya ko bagiye gutandukana abi Korinto b'umwuka babonetse batangiye kuvuga bate rwose bantu tugiye gushikama mu gakiza kuko abanyikorinto buriya niba hari torero ry'abanyamubiri ryabayeho mu matorero intumwa zasize icyo gihe zagendaga zishinga icyo gihe Ya habi Korinto barabanyamubiri kandi bakaba basimukubi cyane rwose bakagira amafaranga cyane bari bafite amafaranga iyo reba Akila na Priscilla niyo yari couple ya mbere yari ifite baraba dozi b'amahema b'icyo gihe bari bafite uruganda rukora amahema niyo mpamvu na Paulo yiyunze muri business yawo ubwo bahuriraga i Korinto akamara y'umwaka umwe n'igice kugira ngo atoze itorero ry'Imana none wageze hari yasanga hari abanyamubiri benshi bakunda kuvuga mu ndimi bakunda guhanurirwa bakunda ibiki ariko ko bijyanye no gufasha umurimo w'Imana ibyo ngibyo ntuzabizane Paulo abonye kubera kwanga umugayo ajya kuboha amahema afatanyije na ba Akila na Priscilla barabatunzi bakomeye b'icyo gihe abari i Korinto aho ngaho so hari umujyi ukomeye i Korinto bakundaga Imana ari kumubiri ukabanesha kamere ikabanesha niyo mpamvu Paulo yatinzeyo aza kubahishurira ariya mabanga akomeye uyu munsi abo b'i Korinto no mu matorero n'uyu munsi baracyariho niyo mpamvu tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo tukababwiriza ubutumwa mu izina rya Yesu Kristo so iryo jambo yabahaye iry'ibyiringiro ntago ryarangiriye aho n'uyu munsi icyo kibazo kiracyariho gikomeye cyane abantu barahangayitse yego reka ngo urugero umwamikazi w'ubwongereza ejo bundi yarapfuye sibyo yarenze umwaka umwe niba ari imyaka ibiri yapfuye ibiri tuvuge uriya mudamu niki yarabuze ku isi ufite ubwongereza ufite Canada ufite Australia n'utundi turugwa ufite Afrika ibihugu nka bingahe za Kenya za Uganda buriya za Zimbabwe za Ghana za South Africa bari mu biganza bye bafite mu ijambo rikomeye kuva igihe cy'ubukoloni n'uyu munsi nta kintu na kimwe yaravuze yarwanyije ubusa ukecuru biranga biranga atera kanta mu mutwe biranga biranga umubiri utangira gufatana bajyana gukora amashirije este biriya byo kubaga imibiri bakasimbuza kanu biranga amenyo aranyeganyegamwe baravanamo andi bayasubiza mu biranga imisatsi bumweru barayihindura rekada imyaka iragenda bagerageza uko bayisubiza anywa imiti y'ubwoko bwose avurwa mu buryo bwose bushoboka abaganga b'isi yose bamwitaho ariko biranga ariko biranga igitondo kimwe ku myaka hafi ijana niba ari ijana abaciyeho uwo ngubwo tuvuze ntitwavuga abitwa ba Rothschild ba Rockefeller batangije izi system industrielle z'iyisi zose tubona izi system za bank tubona abongabo mu mwaka y'igihumbi kimwe magana atandatu na ba Rothschild umuryango wa Rothschild aya mabanki yose tubona na yabo nitu turi mu Rwanda nitwabo sibyo ngo nge ndi muri BK ndi muri I&M bank ni njewe nyiri bongo banyirayo bariyo
aba nabajera gusa ariko abo barapfuye kera mu migambi yawo ntibufuzaga gupfa ariko byaranze ariko byaranze tugarutse rero twari tugeze aho wa mugabo yapfuye yes amaze gupfa Silicon Valley ranyeganyega bw'icyo kibazo gikomeye Silicon Valley twibutse abantu yuko ikigo gikomeye cyangwa se ikigo gikomeye gihagarariye kwisi gihagarariye kwisi ibintu byose by'ikoranabuhanga ibintu by'ikoranabuhanga byose byose harimo informatique telecommunication byose ibyo byose by'ikoranabuhanga Silicon Valley yunashize muri internet rwose ugakora research ni ikigo kimwe kinini cyane kimeze nka zero kuntu ariko kirimo ubutunzi n'ubwenge bwose bw'isi niho bubitse hariya uyu numwe muwari wakomeye cyane icyo gihe baranyeganyega bibaza bati se turabigenza gute niki turi bukore okay jambo ry'Imana ndaza kurisoma mukanya kugira ngo noneho byarinde bavuze uti se Imana irabivugaho iki tuze kubyumva no kubisobanukirwa neza aba bagabo barangije baza kwiga basanga bati se turabigenza gute umva ibyo bavuze baravuga bati en d'autres termes l'homme peut-il vivre durer une éternité à condition d'être réparé et entretenu umva umuntu ngo birashoboka se ku muntu yabaho iteka ryose ariko hakaba hariho condition hariho amabwiriza wenda ashobora gukurikizwa kugira ngo atunganwe cyangwa se kuba repare no kuvuga ko ikintu iyo cyangiritse ukagisimbuza ikindi yes urugero uku kuboko iki kiganza kigize ikibazo bakagisimbuza nk'ibyuma ni nako babikora mu buryo bwa kiganga birakorwa umuntu kuguru akavunika bagashyiramo tije icyuma kandi akagenda neza cyane ibyo byose bari barimo kubyiga ngo quand faut-il ngo est entretenu quand il le faut ou porte-t-il en lui le programme de sa destruction qui le condamne sans appel à vieillir, se dégrader et mourir. Aho barimo kwibaza bati se umuntu ese niko bimeze birasaba ko bajya bamusimbuza mutuntu n'utundi kugira ngo abeho cyangwa se ari ibintu bimurimo ku buryo birashoboka ko adashobora gusaza cyangwa gupfa. En d'autres termes encore, existe-t-il une solution aka kantu niko nakunze cyane. Ubwo nabakomeye bisi barimo kwibaza niki bakora. Ni bibazo bibajije arenze imyaka myinshi. But en d'autres termes encore, existe-t-il une solution technologique à la mort? L'immortalité est-il techniquement accessible? Ibi biratuganisha buhoro buhoro mu gusobanukirwa iyo migambi ya 2020 mu gusobanukirwa kuki bagiye gukora ikintu kitwa transhumanisme guhindura umuntu akabikintu sibyo nuko umuntu akabimvange yibumba n'icyuma twabivuze wabivuzeho kandi yari inyigisho ikomeye cyane noneho ibingibi umuntu akurikiye neza araza gusobanukirwa avuga ati wow ibi bintu noneho ejo n'ejo bundi wanze kumva ntazanga kubona nk'uko twabivuze azabireba wenda yibuke avuga ati ariko ibintu barabitwigishije noneho akanura amaso noneho ngo l'immortalité est-elle techniquement accessible cyangwa existe-t-il une solution technologique à la mort ese ari igisubizo gishobora kunyura mu buryo bwa technologie cyangwa mu buryo bufatika bwa tekiniki kugira ngo birashoboka se ko urupfu turukoraho yego turugeraho turucakire nibishoboka turuvaneho ese birashoboka ntago bishoboka mu buryo bw'isengesho cyangwa mu buryo bw'ibindi bintu mu buryo bw'ikoranabuhanga ese birashoboka icyo nicyo kibazo bibajije yego ngo ce problème taraude tout particulièrement les personnages les plus puissants de la Silicon Valley depuis la mort de Steve Jobs en octobre 2011 le 5 le désarroi du génial créateur d'Apple face à sa fin prématurée à 56 ans seulement a frappé l'esprit des autres membres de la haute noblesse high-tech. Ibintu byo narindimo kuvuga ko byateye ikibazo gikomeye ku buryo bagezaho baravuga bati bagiye kureba uburyo ki rwose abo bantu bakomeye bo muri urwo rwego tutavuga tutanazi tutanabona niki bakora kugira ngo babashe gukemura iki kibazo.
aha barangije babyigaho basanga rwose ntandi babya byanyura noneho baza kwiga ikindi kibazo akwa bon cette ni kibazo bibajizaga ngo akwa bon cette puissance ces richesses ce qui le contrôle doit vieillir tomber malade et mourir ese byaba bimaze iki yego kuba ushobora kuba ufite ubushobozi bwose ubutunzi bwose ushoboka n'ubutunzi bwose ureba ibintu byose ukontrola ibintu byose byo kwisi ariko igitondo kimwe ukarwara mbere na mbere ikindi gitondo ugafa byaba bimaze iki niba ari cyo bimaze yego muri uko kubyiga barabyiga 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 solution aje kuboneka ko muri ubwo buryo bw'ikoranabuhanga bashobora kubikora umugabo bita Dr. Max Moore Dr. Max Moore Max Moore ni president w'ikitwa Alcor uwo mugabo aza kuvuga ati noneho mwebwe mutuze iyo affaire yararangiye imyaka tumaze tubyirukaho ikibazo cyakemutse isubizo twarakibonye bakomeye bisi ni muze twicare abahanga batunzi muze twicare bariya bose baherwe bose twe turi muri generation kwezire umva abakijijwe dufite amahirwe ko dushobora kubona Kristo amanuka tumureba ariko badakijijwe bafite ikibazo gikomeye ndakubwiza ukuri uyu mugabo n'abandi bose ariko uyu nguye aza kubabwira ati muze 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 nyuma ya biriya byose turimo kwibaza n'ibiki byose umva uko ibimeze arababwira ati l'amour n'est qu'un problème technique que la puissance de calcul des ordinateurs va bientôt finir par régler ngurupfu ngo iyo niyo nama yabazaniye sasa twarangije solution twayibonye irupfu nakantu gato cyane tekiniki gato cyane gasigaye kimibare gusa izanyura muri computer ubundi tube turarangije icyo kibazo cy'urupfu bakomeye bisi baravuga bati wow icyo twarose tukigezeho ubwo nibwo Mark Zuckerberg uri wanhuza wa Facebook ufite Facebook WhatsApp Instagram X TikTok urumvise yose ifite mu biganza abashoye mu miliyari eshatu z'amadolari ako kanya we n'umugore we Priscilla bahise bashoramo amafaranga bati umva mu myaka n'icumi iri imbere natwe dushyizemo amafaranga nose n'urupfu ruzashira ariko natwe dushoyemo miliyari eshatu ku ikubitiro z'amadolari n'amafaranga menshi cyane ku buryo mu myaka icumi iri imbere uretse n'urupfu n'indwara ntihazagire kumvikana umuntu hano ku isi warwaye umutwe ariko ufite ubushobozi umva da erega abantu badafite umumaro bazabanza babakureho abo bita abayinitiri batinjiza ikintu basigara nabo bashaka abo basigara nabo bashaka ariko bazasigara bari mu nzira yo kurimbuka kuko nta mana izabibarimo ati rwose n'ibintu by'indwara bibe birarangiye nibirangira icyo gihe noneho narwa rupfu ntiruzavuga ukundi ntuwa kuri iyi si ntihazabeho urwaye mu yandi magambo n'ibitaro byose bizafungwa nta miti nta farumasi ntaki bavandimwe Imana yavuze mu itangiriro ivuma umuntu ubwo yamwirukanaga muri Eden imwereka ibihano n'ibiki nta kizakuraho icyo kintu kugeza ku munsi wa nyuma w'imperuka kurwara gupfa ibyo ntibizavaho n'umunsi n'umwe no muri biri abarimo muri agenda 2030 iyo nisi y'ababuroni barimo kwereka abantu kugira ngo bakomeze batubeshyeshye ibyiza by'iyi si nibarangiza tubikurikire tuzagwe mu kamashu ako kanya babe batugushije mu maboko ya satani tutabizi mu minsi iri imbere abantu nibitegure kwakira amafaranga menshi aturuka mu makredi ya banki mu buryo buteye ubwoba urabona ututumenyerezo niba ari ukwimenyereza baduha kuri momo yanjye uyu munsi njya mbona mesajije sinayisabye iyo mesaje nkabona kuri telefone mesaje iraje umukiriya mwiza rwose ubu twakumenyeshaga ko wemerewe kwiguriza ibihumbi mirongo itanu kuri momo hari abandi bambwiye ngo bari mu ijana nanjye ijana ndarifata tekereza njyewe ngo ni mirongo itanu noneho iyo mirongo itanu nta ngwate iyo mirongo itanu
nta n'uwakubajije izina kuko baragufite wese muri system cyane kuba ubifite ufite telefone gusa birahagije nyafashe ukayishyura na twa tunyungu twabo mu minsi iri imbere bazashyiraho na miliyoni bazashyiraho na miliyoni 5 kuri telefone ubu ngubu amabanki amwe yo mu Rwanda hano hari banki imwe nzi abafite mu bushobozi buhambaye asiga afite ubushobozi bwo gufata miliyoni kuri telefone wabyumva mvuze miliyoni miliyoni 5 miliyoni 5 5 million miliyoni 5 kuri telefone apana ngo kwandika muri banki ajye mu gitondo naha mu Rwanda simvuze mu mahanga akandi mibare pam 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 papa miliyoni 5 byuf zikahita ziza nka credit ako kanya 5 none ibyo biracyari mu bantu bafite ubushobozi ariko ejo bundi bizaba kuri twese kubera iki kugira ngo gusaba tugire abacakara bagufate bagucakire unanirwe kwinyagambura kuko uzaba bafite ibintu ibyo ni mu cyerekezo cyo kutwereka ko iyi sigiye kuryoha nyamari yisi ntagiye na kimwe izaryoha ahubwo bizaba biva mu bibi bijya mu bindi bashake solution byange niko bizagenda kugeza Yesu Kristo ubwe agarutse kuki Yesu azima ingoma y'imyaka 1000 ni ukugira ngo yereke isi uko yari kuba yakabaye iyo tugendera mu ijambo ry'Imana niyo mpamvu azima ingoma y'imyaka 1000 kuko wenyine azaba ayiyoboye ayoboye icyo gihe isi y'imyaka 1000 kugira ngo atwereke isi ukuntu yakabaye nta busumbane burimo nta kibintu nk'ibyo ariko uyu munsi ikibabaje isi maze kwangirika kubera indamu y'abantu bake birababaje cyane kumva ko ubutunzi bw'isi yose bufitwe na pursa imwe y'abatuye isi hanyuma abantu nibakanura amaso abakristo tuve mu bitotsi dushaka imana bigishobotse tuvuga ubutumwa bw'imana bigishobotse ni gute umuntu ashobora kuza kukubeshya ngo ngiye kukugirira neza ngiye kukubakira ngiye kukugeza ahantu hanaha hakomeye kandi afite ubwo bubasha bwo kubikora n'aka kanya akakwereka ngo mu myaka 5, 10, 20 iri imbere tuzaba tubageje mwahereye ubu ngubu mwabikoze ubu ngubu kuko aribwo tubikeneye kuki se mwanafashe kwanza ibyo byose mubyirundaho murangije twebwe baba peti babandi badafite icyo bimaze mukabarundanyera mu nguni iyo ngiyo bagahura n'ibibazo inzara uburwayi impfu za buri munsi ibibazo kuki mubikora ibyo ngibyo uyu munsi nibwo mutangiye kutwereka urwo rukundo izo mbabazi za bihehe zitangiye kuza uyu munsi ano nibyo niyo mpamvu tugomba gukanura tukavuga tuti mwami Yesu dusukwe umwuka wa wera dufunguka amaso yo mu mwuka turebaho ibintu birimo kujya aba bagabo pourcentage imwe y'abatuye isi nibo bafite 99% y'ubutunzi bw'isi yose ni nabo bari inyuma y'ibi byose ni ikintu kibabaje cyane iyo si barimo kwereka abantu ni ababuroni ni wa munara w'ibabere wa undi barimo kubaka kugira ngo bahirike imana barimo kubereka ko isi nshya yabo izabiryoshye cyane irimo ibintu byose by'ikoranabuhanga bibateza imbere bibageza ku bintu bikomeye bakeneye n'ibiki byose nyamara siko biri ahubwo iyo ni baburone izarimburwa n'umwami Yesu ibyo ngibyo barimo kubabeshya babubakira ni bwami bwa kane bwa nyuma bwa bundi buzaba bufite ibirenge bw'ibumba n'ibyuma ntibizashoboka na gato ko iryo bumba n'icyuma byubaka ikintu gifatika ryabuye ritarabisenya niyo mpamvu mugomba guhunga hakiri kare bavandimwe duhunge hakiri kare tujye mu mwami Yesu twinjiremo uko bikwiriye Zuckerberg ati ndashyiramo miliyari 5 bafashe gahunda bati rwose twebwe turaje nimukore ale twahageze ikintu cyose baragiteranya urugamba rukomeye barushyira muri Google perezida wa Google mu myaka itanu ishize kuko icyo gihe nari mu Bubiligi ubwo numvise itangazo rye bwa mbere ndumva ari mu mwaka w'ibihumbi 2019 niba 2018 atangaza nawe iki kintu avuga ati noneho umwana w'umuntu
tugiye gutangaza mu ni projet bise ngo l'homme immortel l'homme immortel n'umuntu utazapfa eh aho ngaho arabitangaza noneho muri 2011 bya bindi twavugaga bya Steven Jobs biza kugaragara neza muri 2019 ubwo president wa Google yabitangaza akavuga ati rwose ibi bintu noneho tayari bibayeho nta muntu azongera gupfa dusoma ijambo ry'Imana itangirira ubice bibiri ku murongo wa 9 ijambo ry'Imana ravuga ngo Uwiteka Imana imezamo igiti cyose cy'igikundiro cyera imbuto ziribwa imezamo n'igiti cy'ubugingo hagati muri yangobye imezamo n'igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi ku murongo kubice bitatu umurongo wa 4 n'umurongo wa 22 iyo nzoka ibwira umugore iti gupfa ntimuzapfa yego sibyo kubera iki kubera ko Eva yaramaze kumubwira amabanga aramubwira ati reka da wavuze ibi ngibi ati harya Imana yababwiye yababujije kurya kuri iki giti ati no yaratubwiye ngo tuzarye rwose ibiti byose biriho ariko icyo ngicyo kiri hagati mu ngobye tuzagikoreho kuko munsi twakiriyeho no gupfa tuzapfa Satani yaje ntabanga nta atazi neza amabanga yavugiye hariye ninde wamuhumeneye ibanga Eva ni Eva Satani we yarazi ko Imana yababwiye ngo ntibarye kuri ibyo biti yego undi aramubwira ati rekare ibi bisukomere kubirya uko dushatse amangona nijo ariko ari igiti kiri hagati hariye yego icyo ngicyo nitwemereye kukiryaho none ngo umunsi tuzakiryaho yego ngo no gupfa tuzapfa Satani ati cyore ku murongo wa 4 ibice bitatu ngo yababwiye ngo muzakora iki rekare yarababeshye Imana yarababeshye inshuti zanjye gupfa muzapfa ngo ahubwo reka mbabwire ngo ntacyo muzaba rwose ntacyo muzaba ntimuzapfa ngo Uwiteka Imana iravuga iti dore uyu muntu no aho ngaho gupfa ko ntimuzapfa hanyuma arangije oya aho ngaho reka nsomere muri Bibiliya wenda kuko byo nananditse aho ngaho ntago byuzuye noneho arahogira ati aha turi ku murongo wa kunoza kuko Imana izi aha ku murongo wa 4 iyo nzoka ibwira umugore iti gupfa ntimuzapfa 5 kuko Imana izi yuko ku umunsi mwaziriyeho amaso yanyu azaweza mugahindurwa n'Imana he mukamenya ikiza n'ikibi umugore ati ambo burya bwose nuko bimeze kuko Imana yadushutse muse twebwe ntidushaka kuba nkayo yego kuko babonaga ubwiza bw'Imana n'icyubahiro cy'Imana barangije bajya kuri ya rwa rutunda baraca umugore aramira arangije ajyanira na Adam yego uwo munsi tayari ikizira kiba kirinjiye cyaha kiba kirinjiye umwana w'umuntu abahindutse ikivuma imbere y'Imana mu yandi magambo urupfu tuba turarwizaniye tuba turarwinjiyemo tayari Imana irarakara mu buryo bukomeye cyane Uwiteka Imana mu kubice bitatu umurongo wa 22 Uwiteka Imana iravuga iti dore uyu muntu ahindutse nk'imwe yo muri twe yego kubyo kumenya ikiza n'ikibi noneho atarambura ukuboko agasoroma no kugiti cy'ubugingo aka kantu abantu bagatega amatwi neza yego kugiti cy'ubugingo akarya akarama iteka ryose yego ku murongo wa 24 haravuga ngo nuko yirukana uwo muntu kandi mu ruhande rw'iyongobye yo muri Edene yego rwerekeye iburasirazuba ishyiraho abakerubi yego n'inkota yakumuriro izenguruka impande zose ngo ibuze inzira ijya kuri cya giti cy'ubugingo noneho aha niho ibi bintu mugiye kubisobanukirwa neza kuri ibi biti bibiri yego igiti cyo kumenya ikibi n'ikiza yego hakaba n'igiti cy'ubwenge iyo plutôt cy'ubugingo ibyo nibyo biti bibiri bikomeye cyane byari hagati mu ngobyi ya Edena kandi ibyo biti byari kizira gukoraho umuntu amaze gukora ku cyo kumenya ikibi n'ikiza Imana yihutiye guprotectinga
igiti cy'ubugingo kugira ngo umuntu nakiryaho kugira ngo umuntu atazakiryaho ngo arame yego kubera iki bigatuma adapta yaramaze kumuciraho iteka amubwira ko imyaka yawe fini terminé ndayigabanyije tuzongera kurama imana yari imaze gushyiraho iteka n'urupfu n'ibiki byose yego noneho imana ibonye gutwishyiraho abakerubi ba protecting nabugingo nubu nabugingo nubu ntawakandagira nta ushora kwakandagira babwenge bw'isi sasa abangaba kuko satani icyo giye muri Eden yagiye kubeshya umwana w'umuntu umwana w'umuntu arya kugiti cyo kumenya ikibi n'ikiza uyu munsi satani ntashobora nagato gukandagira muri Eden muri aho imana aho icyo giti cy'ubugingo kiri uyu munsi aho cyari kiri ntashobora gukandagira yaba mu buryo bw'ibitekerezo yaba mu biki noneho muri ubwo buriganya kuko yirukanwa akaba ari ku isi ayiyoboye uyu munsi icyo giti cy'ubugingo ntago kikiri muri Eden kiri mu mwana w'umuntu biri muri Kristo Yesu amen noneho twebwe muri twe harimo ubugingo bw'iteka harimo n'urupfu rw'iteka ibyo byombi biri muri twebwe no kuvuga ko cya giti cy'ubugingo kiri muri twebwe niki satana azakora kugira ngo akigereho ntashobora kukigeraho atabanjije kunyura mu mwana w'umuntu kugira ngo akigereho agomba kunyura mu mwana w'umuntu noneho narangiza nibishoboka noneho nibitunda byo kumenya ikibi n'ikiza barariyeho nicyo cyakimenyetso cya yantuza ya Apple twerekanye ubushize cyakirangantego cya Apple gisobanura ko bariye kuri rya tunda ubari mu mugambo ukomeye ni gute noneho barya ku giti cy'ubugingo niyo ntego bafite aho barabumva bakurikiye ubutumwa yego aha nganda kumva cyane ngiye ijana ku ijana intego kuko ubu ngubu ntibashobora kujya muri Eden ntibashobora kujya mu ijuru kandi igiti cy'ubugingo kinjiye muri twebwe muri twebwe ni Kristo Yesu waje muri twe iyo wakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ugasohoza urugendo rwawe nk'umukiranutsi ububonye ubugingo bw'iteka ryose ni ukuvuga muri Yesu niho hari mu bugingo bw'iteka utakurikije agakiza ukaba mu bupagani bwawe usoza ujye ikuzimu ukabaho iteka ryose kuzimu ushya iteka ryose so niki barimo gukora ni ukugira ngo barebe uburyo kinoneho bazinjirira umwana w'umuntu bya bindi abakozi b'imana bamwe na bamwe bajya babwira abantu ngo uburinde ubugingo bwacu burarinzwe nta kintu gishobora kubwangiriza na kimwe uyu mubiri yego ni umubiri ubitse umwuka ni ubitse ubugingo ni ukuvuga ko ibi bintu uko ari bitatu bigomba kurindwa mu buryo bukomeye cyane yego itaza kuba gutyo umuntu yajyaga gusambana yarangiza akihorera da akavuga ati igikuru ni uko ubugingo buri ndani ntaho buhuriye n'iki kintu nyamara ubugingo ushobora gukora ibyo byaha by'umubiri ukarimbuka kandi ubugingo utabufashe mu buryo bufatika n'intoki kubera iki buturimo niho abangaba babwenge bw'isi bararwana kugira ngo icyo kintu bagishikeho kandi barimo kugerageza utazaba amaso bazashikaho barye kuri icyo ngicyo barimo gushaka kuko barimo kurwana ni gute umwana w'umuntu noneho ubugingo twabumukuraho akaba nkatwe kuko bo nta bugingo bafite bafite umubiri bafite umwuka wa satani ariko nta bugingo bafite kandi ubwo barimo barashaka gushuka umuntu ngo azabeho adapfa ariko atari yo ntego bafite ahubwo intego ari ukugira ngo bwa bugingo ubutakase abukoreho yego nta yirindi banga impamvu ni iki bazi ko igihanda gikomeye ikintu cyubitse isi hakawuruyura yego n'urupfu urupfu runyura ku mwami afite indege mu kirere zimurinda afite amato amugose y'intambara amurinda afite nka bataille eshatu zishinzwe umutekano we urupfu rukanyura kuri izo ndege muri ubwo bwato umwami ari mu cyumba ntihagire n'umusirikare n'umurubona ntihagire n'umusirikare ntihagire na kamera rubona ntihagire na kamera de surveillance rubona rugasanga umwami mu cyumba pyo ikamubwira messieurs wa munsi wawe wageze nkurikira tugende
avuga ngo mfite amamiliyari muri banki igendo yafate basi undeke reka da ibyo nge nta ruswa ndya isaha yawe yageze nkurikira icyo nicyo kintu cyanesheje isi yose ni kuzimu ku buryo batasobanukirwa niki bakora none icyo kintu cyubitse isi nicyo barimo gushaka none yo kwereka abantu ati iki kintu nago kizabaho byabindi Satani yavugiye muri Eden uyu munsi dore ko bigarutse kandi binyuze mu bakozi bi aba ba Steve Jobs rugamba bari barimo uyu president wa Google niba DJ wa Google uyu mugabo twabwiye Dr. Max Moore aba bose nabandi tuvuga ba Mark Zuckerberg ba Bill Gates bose rugamba barimo ni rya jambo ryavugiye muri Eden uyu munsi ririmo kugaruka noneho rikagaruka mu kintu kitwe ikoranabuhanga kuko niyo Satani niyo daimon ikomeye gikoresho gikomeye bazakoresha mu bihe by'imperuka irikoranabuhanga nkunze kubwira abantu ni ryiza cyane iyo riza kuba rikora ikintu cyose kidashaka gukora ku bugingo bw'umwana w'umuntu ariko ikibi cyaryo kandi nibigaragara nuko misiyo y'irikoranabuhanga n'ukuzaruhukira mu mwana w'umuntu hanyuma rya bumba n'icyuma bite byivanze afere birarangiye nicyo kibazo gikomeye noneho turaje bigeza aho kubera ko batubonye ko twabaye injizi zikomeye umugabo witwa Yuval Noah Harari atangira kubyamamaza mu gitabo yise Sapiens Sapiens a brief history of humankind abyamamaza mu gitabo kiswe Homo Deus l'homme Dieu umuntu mana iki gitabo ni gitabo gikomeye cyane cyamamajwe ku isi nikindi yiswe 21 lessons for the 21st century ibi yego aha ho yerekanaga noneho ububasha bwa artificial intelligence AI yego uburyo izagira uruhare rukomeye kugira ngo uyu muntu homme Dieu homme Deus agere kucyo agomba kugeraho sasa abe imana yiteka ryose aba yashigikiwe n'abakomeye b'isi mu buryo bukomeye isi yose abaperezida babiherwe bakomeye bose bari bamushigikiye mu buryo bukomeye kugira ngo ibintu bye bitangazwe mu magambo make batangira gukoresha amaseminere hirya no hino ibiryo n'ibumoso uyu munsi icyemezo cyaremejwe hasohoka umushinga witwa ngo 2044 nta rupfu ruzongera kuba ku isi bibiri mirongo na kane urumva ari kera oye imana iturinze nituzaba turi cyane zaba tukiriho Yesu aramutse atinze kugaruka 2045 n'ejo bundi kera muri mwaka w'ibihumbi bibiri nibuka ko hari n'abantu twabiganiriyeho hari ijambo nababwiye uyu munsi iyo ndyibutse njya nseka mu mwaka w'ibihumbi bibiri batubwiraga vision 2020 bavandimwe numvaga 2020 mu myaka 20 iri imbere nabonaga ari cye ukumva ntuzahagera kubuge icyo gihe twaranavuga n'abantu ndabagirane umva 2020 nigera Yesu ataragaruka sha umva sinzi ko azongera no kuza niko navuga sinzi ko azongera kuvuga ko agiye kugaruka pe numvaga ari kera cyane ariko igitondo cyari ko 2020 nayo yaratweretse bana 2020 numwaka n'uruhinja n'uruhinja ntiruzibagirwa 2020 uko niko bimeze ni ukuvuga 2045 ibihumbi 2040 bazaba barenze muri wa mwaka wabo w'ibihumbi 2030 ya government bategura one world government guverinoma y'imwe y'isi yose bo mu mishinga yabo igomba kuba yicaye uwo mugabo bazamwita niba ari perezida niba ari umwami niba ari biki ariko bibiri mwita antikristo umuntu uzaza kuyobora isi umwe rukumbi na government imwe azaba ari antikristo hanyuma azaba ari muri bya bindi by'idini rimwe ifaranga rimwe irangamuntu imwe bimwe ibintu byose bimwe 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 uwo mugabo muri 2030 agomba kuba yicaye imana nimwemerera niyo ibizi kuko iyo ni mipango y'abatuyisi ariko kuri kalendari y'Imana nta uzi isaha n'igihe cyo kugaruka ku mwami wacu Yesu Kristo gusa ibimenyetso yaduhaye biragaragara ko ari hafi cyane noneho bavandimwe 2030 nyuma y'imyaka 15 gusa
Njewe muri cyo genza abandi mu gusatira imyaka 63 urumva zabankiri umuzere ni Yesu aramutsanye mereye ko nkiriho zabankiriho ngifite akabaraga kuko kujya muri retirement ni 65 mu Rwanda so nzaba ngifite akabaraga rwose noneho 33 245 nibyo tangazo nicyo kintu noneho bagiye kurwanira kugira ngo iteknoloji yabo muri buka ko twasomye hejuru ko technique mu buryo bwa technology ni kibazo cy'iminsi mike ya gusa icyo kintu bakagikemura icyo giye muri 2045 nta uzongera gupfa bavandimwe aha ngaha abakozi b'Imana bakomeye bazahagwa abakristo benshi bazahagwa abavuga ubutumwa benshi bazahagwa uti bazahagwa gute kuko turi muri movement muri iminsi urebe ubutumwa butambuka iburyo ni bumoso jya mu matorero atandukanye nibishaka nushaka uje muri itorero ku cyumweru uje muri indi uzarangiza amatorero ayakomakomeye tuzi uzarangiza amatorero 10 tuvuge mu kwezi kumwe cyangwa mu mezi abiri birashoboka ko ahuzumva inyigisho zikangurira abantu kwihana no kugarukira Kristo ushobora kwasanga hamwe gusa cyane pe nta gitangaza kiri ahandi baracyari muri bwa butumwa bwo gukira igitabantu igihe turimo si igihe cyo gutanga ubutumwa bwo gukira igitabantu iki ni igihe cyo kwereka abantu inzira ebyiri iburyo n'ubugingo ibumoso n'urupfu hitamo apana kubabeshya beshya ubereka amadege n'amaviza n'ibiki byose n'ibitangaza bisigaye bikoreka by'inzaduka by'ubwoko bwose kugira ngo gusima imitima y'abakristo bayikurure bavandi mu cyo satana arimo gushaka mu kizirikane mwumve cyane ijana ku ijana ko satana arimo gushaka ubugingo bwanyu kandi koko ni mudakanura azabugeraho uko yageze kuri Adamu kuri Eva Eva kajya kuri Adamu kumujyanira icyo yariyeho ni nako uyu munsi barimo kurwana urugamba rukomeye kugira ngo bakore ku giti cy'ubugingo kiri muri twebwe ariwe Yesu Kristo utanga ubugingo bw'iteka ryose ni twe tugomba gukanura icyo giye bazatubeshyesha ibintu byinshi kandi nzira imwe ikomeye bazanyuramo nkuko nayo wabwiye n'amafaranga amafaranga ejo nejo bundi tuzajya tubona ama message n'amatangazo akomeye reka gusiba ibigiranga muntu imwe bibicemo ibi tugiye gutangira iwacu no mu bihugu bitandukanye by'isi iburayi bageze kure mu bihugu bya Afrika twe turi mu bambere tugiye kwakselera cyane muri izi gahunda South Africa ibirimo Nigeria ibirimo Kenya ibirimo ariko twebwe turi mu mwanya wa mbere ndakeka kuko ni inkunga ifatika twaraye hawe yatugezeho ubu ngubu igisigaye nibikorwa ibyo ngibyo reka tuve muri gahunda irangamuntu imwe niba bisohoza neza ibyo turimo kuvuga uyu munsi kuri itariki 11 y'ukwezi kwa gatatu benshi ndakeka ko wende icyo giye bazabyumva babisobanukirwe niba tangira kubona uburyo bworoshye bwose budukwega gufata amafaranga ya za government ya za bank icyo giye nitumara kuyafata mu buryo bworoshye conditions bazadushyiraho zizatugora cyane icyo bazaba bagusaba no kwinjira muri system gusa yego nta kindi kwinjira muri system gusa numara kwinjira muri system bizaba birangiye nta kindi none nibinjira muri system niko kwa kundi inzoka yabanje kuza kubeshya ntago yaje direct ibwire EVT ya kuri icyo giti urahita ubi nk'Imana yaje mu buryo bworoshye biranashoboka ko yaje icuranga nta wamenye no kumwereka impuhwe kuko satani ntiwari siwe wari umumarayika ukomeye mu bijyanye n'umucyo indirimbo guhimbaza byose byari munsi ye yari marayika w'umucyo ukomeye birashoboka ko icyo gihe yazanye amayeri n'uburiganya budasanzwe ubwo buriganya aramuhendahenda aramuganiriza mujyana ku meza aramuganiriza aramwereka ibintu bidashoboka undi nawe atwarwa muri ayo marangamutima aza kwisanga yaguye mu cyaha atabizi natwe bazadukwepa satani yaza aza kwereka impuhwe n'urukundo n'imbabaza gufitiye ariko arimo ashaka kukujyana mu mwobo exact ni himbeba
nk'imbeba twabivuzeho imbeba itubwiye ihuha yabanze ikahuha umva umerewe neza usinziriye waza gukanguka ugasanga amanu pyu yagiye natwe tungutu tuzaza utwongutwo sibyo amatelefone nigeze kubabwira ko ibikoresho bitatu bizakenerwa mu gusoza izi gahunda ya mbere telefone ya kabiri bank ya gatatu digital ID iranga muntu ikorana buhanga ibyo bintu byose uko ari bitatu bizaba bifasilita iyi system kwinjira muri gahunda noneho ibyo byose nitumara kubigenjiramo nibwo bazavuga bati sasa muze mufate fate abantu bazatoragura amafaranga nk'intuza dore nk'ubu ngubu ninde utarota kubaka inzu ego abantu bose yewe n'ufite ebyiri aracyashaka iya gatatu ufite enye arashaka iya gatanu yego ufite imodoka imzizi ivatire arashaka jeep ufite jeep arashaka igezweho ukira aho ngaho hari itangazo mperutse kubona ry'uko umuntu ushaka inguzanyo y'imodoka ziri zino z'amashanyarazi sinzi banki izo kuri itangazo yuko ushobora ntagari BRD kuko niyo ufite ibintu bijyanye n'amafaranga sinibuka neza iyo banki ushobora kugenda bakaguha inguzanyo y'imodoka ukagura imodoka iri electric kandi ku nyungu rwose iri hasi cyane banza nta niyo hubwo banza nta niyo ni nkuko zinjira zidasozo hari n'indi kampani numvishije nayo ivuga yuko umuntu wese ushaka nyine amafaranga kugira ngo aterwe inkunga noneho akore umushinga werekeranye n'ibintu by'ikoranabuhanga nyine azatange ntuza yiwe sinzi ukuntu babyita agaragaza umushinga we none abazatsinda narabyumvise ibyo abazatsinda bazabaha miliyoni buri munsi uzamuha miliyoni ijana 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 kandi adasubizwa exactly abantu bumve neza ibyo Patrick amara tubwire mu bikuze n'ubu buryo bwo guhabwa amafaranga ariko kandi cyane bidirectinga kuki ikoranabuhanga kumva n'izo modoka ni imodoka z'ikoranabuhanga nyine ziri electric zigezweho ziri muri politiki y'imihindagurikire y'ikirere climate change yego ibyo bintu nibyo ibyo bintu bya miliyoni ijana narabyumviseho kandi hano ayo mafaranga arahari ntago ari ibinyoma rwose no mu bindi bihugu bitandukanye kuko mu nama yigaga ibintu bya climate change ishize iheruka bahise mu bihugu bitanu bagomba guha amafaranga tubutse kuri politiki ya climate change imihindagurikire y'ikirere kuko ni kimwe mu bintu bikomeye iturufu ikomeye isi igiye gukoresha kugira ngo ikomeze ijyane isi muri wa mugambi wa 2030 wo guhindura isi yose kuba abacakara mu buryo bukomeye ayo mafaranga bahise mu bihugu bitanu ku isi muri ibyo bihugu bitanu natwe turimo ayo mafaranga ku kintu kijyanye na climate change gana BRD ugende rwose ushaka amakuru umva hari amafaranga menshi ari hariya gutegereje wowe ubwo buryohe bwose bazabukwega mu bantu baduha uburyohe satana atwereka ati urwo rubutuza ukuntu ruryoshye wowe ni nk'aho yaruriyeho mu yandi magambo uzikuru uryoshye hanyuma bagatinyuka kukubwira ngo uzapfa reka humura ntacyo uzaba uko niko natwe barimo kudukwega kugira ngo homo deus homo dieu umuntu mana asohore ikindi baratwereka bati iterambere riri mu biganza byacu icyo ubuze ni ubushobozi ngwino tubuguye ninde utazagenda abantu bose bakeneye amafaranga bakeneye amazu bakeneye ibiki barirukanka batanabisengeye ngo tubisengere ufata iminsi itatu ubaze Imana uti Mana iyo miliyoni ijana nyifate cyangwa nyareke ninde ubikora ahubwo ahita ashima agatanga n'ubuhamya mu rusengero ku cyumweru Imana yankoreye ibitangaza ntukamenye ko urimo gukwegwa mu buryo bukomeye Bibiliya yavuga ngo uguza ababaye umucakara wo yagurije ni ukuvuga ko iyo umuntu akugurije automatiquement uhita uhinduka umucakara we byanze bikunze noneho icyo gihe niwakwega gutyo twese tuzaba tugeze mu kigero kimwe cyo gufata ayo mafaranga abazabyemera bien sûr noneho nibarangiza twese batuganishe muri iyo system batuzanire ibindi bintu bizadushoboza kugira ngo ubuzima butworohere
kugira ngo ubwo buzima bwa 2045 buzashoboka bagomba gukorana n'umubiri w'umuntu. Umubiri w'umuntu ntibizashoboka badafite ibintu bazakomeza bashyira mu mubiri w'umuntu kugira ngo bizahure n'ikoranabuhanga barimo gutegura. 2045 ntago bizakunda uwo muntu ntazabaho adafite ikoranabuhanga mu mubiri we. Iyo niyo final y'ikintu cyose kizaba kiswe ngo umuntu mana. Umuntu mana ni umuntu uzaramya Satani azavana ibye byose ku mana. Kuko icyo gihe umuntu azaba yahindutse igikoresho cya computer ntago azaba akiri umuntu. Ibitekerezo bye byose ni imashini, ubuzima bwe bwose ni imashini. Ni nayo mpamvu Imana itazemera ko ibyo bintu bigeraho ngaho. Inemeye ko binabaho. Izahita irimbura isi kuko isi izaba igeze mu kigero cyo kwigereranya n'Imana. Imana yo yari ivugiye mu kanwa kayo ko umuntu w'Imana urumukungugu, umukungugu nibwo uzasubira. Iryo jambo nta muntu uzarisimbura hano ku isi, yaba ikoranabuhanga, yaba umuntu, yaba ikintu, nta n'umuntu uzabisimbura. Yego, birakomeye, ntabwo byoroshye. Birakomeye bavandimwe, birakomeye kandi kibabaje. Ijambo ry'umusaraba kubarimbuka ni urupfu, ni ubupfu. Ngo ariko kuri twe abakizwa n'imbaraga z'Imana, kuko byanditswe ngo nzarimbura ubwenge bw'abanyabwenge n'ubuhanga bw'abahanga nzabuhindura ubusa. Iri ni ijambo ry'Imana, Abakorinto wa mbere bice igice cya mbere umurongo wa 18:20. Ubu bwenge bw'abanyabwenge, aba bisi bariyita ko ari abanyabwenge, nyamara n'abaswa n'abatindi bo kubabarirwa. Ibyo bubatse byose mu myaka n'imyaniko, Imana izabisanya mu kanya ko guhumya no guhumura. Pa anenklende, byose bizasenyuka bijye hasi. Ikindi wenda ngiye gusorezaho, izi system zisi turimo gukurikira, umuntu wese uzazikurikira azaryoherwa imyaka 3 n'igice gusa. Kuko uriya mugabo azayobora isi mu gihe cy'imyaka 3 n'igice y'amahoro, ikindi imyaka 3 n'igice izaba ari intambara nk'uko Danieli yabihishuye. Izaba ari intambara nk'uko byahishuye Yohana bivuga, izaba ari intambara ni ukuvuga ko imyaka 3 n'igice ya mbere nizaba imyaka 3 y'abantu binjiye muri izo sisiteme, nabo ubwabo na gake kari gasigaye kabumvisha ko hariho Imana kazaba kavuyemo. Kubera iki? Kubera ko bazaba bamaze kwakira ibintu byose bishoboka bigaragariza ko aba bantu koko bazanye igisubizo mu isi, aba bantu koko bazanye Imana bari bategereje yahageze. Kuko Antikrist azaza igisi yananiwe irushye mu buryo bukomeye. Intambara zose zikomeye ziriho ku isi ziteye ubwoba, hirya no hino inzara n'ibiki byose nk'ibi birimo kubera muri Congo, ibi ni intambara y'amapuissance akomeye y'isi. Hari ikitwa BRICS, hari ikitwa Union Européenne, hari ikitwa Amerika, abo bose za OTAN nirwo rugamba ruriho muri izi ntambara turimo kubona iburyo n'ibumoso. Kuki buri umwe wese arimo kurwanira inyungu ze? Ibyo byose ni ibintu bizabaho, n'inzara n'imitingito y'isi n'ibiki, nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira. Hanyuma ibyo ngibyo bizabanziriza kugaruka kwa Yesu. Twebwe ibyo ngibyo nitubibona tugomba gukanura, ariko Antikristo azaprofita muri ibyo bintu nibwo azaparesa, nibwo azaza. Namara kuza, isi zamwita Imana, isi zamwita Imana izamupfukamira, kuko mu kuza kwe ikintu cya mbere azashyiraho iherezo ni intambara. Yingi ya Israel na Palestine niyo mugabo uzabasha kunga Israel na Palestine isi yose yananiwe. Ni uzasoza intambara hagati ya Israel na Palestine, niwe uzagera mu rusengero, agereyo akandagira hera avuga amazina akomeye. Hari abajya bavuga ngo ibyo bintu ni ibintu byo mu mwuka, ntago ari ibintu biri fizike, ntago bizabaho muri fizike. Ibi byose iyo turimo kubibona ni ibintu bitugaragariza ko ni ibintu fizike tuzabamo. None icyo gihe Antikristo nahagarara ngo azavuga amagambo yo gutuka Imana,
icyo gihe natuka imana nibwo isi zavuga ngo eh burya wa muntu ntagari imana ni ikigirwa mana wa muntu ni shitani niko abisiraheli bazakanguka basubire gushaka isoko bo bategereje mesiya uyu munsi nyamara ni mesiya araje banze kumwakira ni kuvuga ko antikristo icyo gihe azaza isi yose mupfukamire kuko azaza azanye igisubizo isi zabinaniwe irushye itabaza ivuga ati se nindu dutabara nindu uturuhurimira uko niko bizaba bimeze hanyuma twebwe nk'itorero tugomba gukanura amaso ubu ngubu agarejo kuko ejo hazaba havunanye haruhishe uzasenga mukuri no mu mwuka ibihe biri imbere bizaba bivunanye cyane kugubuntu bw'Imana tuzaba dufite imbaraga z'Imana nubwo isi yadutoteza yaturwanya yakora ibiki ariko tuzaba turimo imbaraga z'Imana kugeza ubwo ifirimbi ya mbere izavuga impanda y'Uwiteka ikavuga abazaba bakiriho tukagenda iyindi mvugo nifuza gukangura itorero ry'Imana ubwoko bw'Imana nuko mwirinde cyane imvugo zibabwira ngo bizaza nyuma y'izamuka ry'itorero itorero rizaba ryaragiye iyo mvugo ni imvugo ya Satani ntago itorero rizaba ryaragiye itorero tuzabanza dusogongere ku bintu bitandukanye n'imibabaro itandukanye iri kuri iyi si kugira ngo izahabu nibumba bicishwe mu ruganda bicishwe mu muriro hanyuma izahabu nisohoka iyo nizumva impanda iyo nizaho ucungurwa ariko ibumba ni iki ni muringa bizaguma mu muriro ntago bizumva ubutabazi bw'Uwiteka so Imana ntago yatwara ihene n'intama igomba kubanza ikarobanura ibyo tuzarobanuzwa ni iki no guca mu itanura kugira ngo tugeragerezwemo iryo tanura ni ibi bihe bikomeye turimo umwana w'ubugingo arimo kubibona kandi akambikwa imbaraga kugira ngo azabashe kubyambuka iyo mvugo tuyirwanye tuyamaganye tuyisubizeyo niyumva n'umushumba wawe arimo kwigisha umubwira uti Bibiliya nasomye ngewe siyo topic turiho ariko imirongo myinshi nabereka igaragaza ijana ku ijana ko izo nyigisho ni nyigisho z'abadayimone zishyira mu ntege nke itorero kugira ngo itorero rizatungurwe kugira ngo umubiri wa Kristo uzatungurwe Imana ibaho umugisha ndakeka Bibiliya ubusanzwe haraho ivuga ngo iyo minsi itaza kugabanywa ihazaga kurokoka n'umwe ego ni Mateo 24 yadi kurokoka numwe urumva kugabanywaho nubango umuntu nubango abere cyangwa itorero rizabanza risogongereho cyane ariko riteri hungishwa none uyu minsi ikomeze ibeho kubazasigara ariko hari ababanje gusogongera urabyumva nawe yego nuko ayo ni izo ni inyigisho z'abadayimoni tugomba gukangwa tugomba gusogongera hanyuma Imana igabanya iminsi kuko ireka wa mugani nta numwe ari kurokoka intwarane nazo zari kugwamo zikagenda yego nuko ngaye nguko rero Imana niyo yonyine yo kuturengera kandi rimwumvishije yuko iyi projet barimo imaze igihe kinini ariko izasohora vuba kandi mu gusohora kwayo hari ama etape cyangwa se hari ama esikariye bagomba kugenda bazamukaho kugira ngo bagere ku ntego yabo ntekereza neza yuko bidafite ahantu bitandukaniye cyane na kakantu bita microchip naho exercise bari kugenda bakora bagerageza kugeza ku rwego bizageraho noneho umuntu abasha kubaho ameze nka computer adapfa kubanza bazajya banaducharging cyane rwose no gucharging ndakeka gusa ibyo ngibyo ndahamye ndashidikanya ko sinzi uko Imana izabikemura ariko azajya akora bluetooth ni bluetooth kabisa Imana iturengera ariko bazabigeraho kubigeraho bamaze kubigeraho cyane niba ikintu bita ngo artificial intelligence yanteye ubwoba mbona ko nta kintu kimwe kidashoboka kuri bano bantu ariko kandi nanone kimwe mu bintu bidashobora kubaho Bibiliya yivugira Imana iravuga ngo icyubahiro cyanjye ntabwo nzigera ngiwundi harimo ijambo ry'Imana ikomeye kuvuga ngo aho kugira ngo ijambo Imana yavuze riveho isi n'ijuru byavaho byose bikabura bikarigita aho yicara ikabura ihagarara ariko ijambo rye yavuze rigakomeza iteka rwose gusohora niba Imana yaravuze ngo gupfa ko uzapfa ntawuzabihindura nta muntu ugomba kubihindura ariko nka tekinoloji z'umugambi wa Satani
nokurwanya cyangwa se nokuvuguruza ibyo Imana yavuze ni nabyo mwumva bikomeje urumva ikintu nkuye mango gikomeye nuko guhera inzoka yoshya Adamu na Eva ibabeshya kuri iyi isizarinda irangira nubundi Satani ariko akomeje gukora très bien kuko icyo yanashatse buriya ntago yakigezeho yego kuko yego urupfu rwaraje ibyago biraza umwana wabiri cyuya kugira ngo arye ibyo byose byaraje ariko icyo yashakaga kuzarimbukana n'uwo muntu Imana yaremye ntago yakigezeho ako niko gahinda gakomeye afite kubera iki Imana mu rukundo rwayo rukomeye Yohana 3:16 ataraza yarameze nk'uwabigezeho yarameze nk'uwabigezeho hanyuma Kristo amaze kuza ibintu bitabisubira urudubi birahinduka ni ukuvuga ngo rero yahinduye ya systeme noneho ubu noneho afite umugambi noneho wo gufata cya giti cy'ubugingo ari cyo Kristo uri muri twebwe noneho arashaka kukirandura niko bimeze kugira ngo noneho asubire kuri ya ntego yongera agere kuri ya ntego exact kandi ashaka kuzakiranduza iki iki kintu nyine cyo kudapfa icyo cyo kudapfa anyuze mu ikoranabuhanga nta kindi kandi cyo rwose arimo kukigeraho ijana ku ijana guhera 2020 buriya covid kiriya kinyagwa niba ari cyi diamond bwoko kituvuga nyuma yaho tayari yaramaze gutangira umushinga wiwe ijana ku ijana kugira ngo abantu babyumve neza wenda tuba twanavugiye no kuri dimension iri hejuru ariko ururimi rwa inzoka yoshya Adamu nibyo wahereye n'ururimi rwiza ku rwego udashobora kudekuvura yuko Satani yanyuze mu nzoka agambira ikibi kuri bo n'ururimi rwiza rwo ku rwego akwereka ibyiza biri mu kuba waza kumvira ibyo akubwiye tubisanishije n'uyu munsi Urano dufite computers cyane uri kwifashisha cyane rwose. Ubu Satani yanyuze muri computer tubanza kubona akamaro ka computer cyane. Uricaye hanga ushobora kuza kuganira n'umuntu uri muri America kuri second imwe. Umukavuga ijambo ry'Imana tugapanga imishinga. Mugapanga imishinga ushobora kohereza amafaranga umuntu bita kugoye ukoresheje ikoranabuhanga. Iryo ntirya akonika akajwi karyoshye ka Satani kaza kakwereka ibyiza ukumva ibintu byose ni byiza uyu munsi wa none urajya mu modoka ukayitwara ukagenda wegamye rwose ni computer nayo ntabwo nari nzi ko burya ni modoka bazicomeka kuri computer umuntu ejo bundi yarantwaye imodoka yagize ikibazo kigeze mu igaraje mbona bayicometseho mashini cyane rwose ikareba utuntu turimo n'udu bareba utuntu tubazo twose imodoka ifite batavuga ati imodoka ifite ikibazo ahanaha hari aho basanze urutsinga rwacomotse bavuga ati urutsinga rwacomotse bafunguye basanga ko rwacomotse kandi atari umuntu wabibonye atari umuntu ikompyuta imubwira ko imodoka ye hari urutsinga rwacomotse exact watabibonye urumva ikoranabuhanga ni ka karimi ka ya nzoka karyoshye ku buryo kugira ngo uzadekuvure gahunda iriya nzoka yari ifite Adamu byari bimugoye na Eva cyane niyo mpamvu inshuro nyinshi usanga abantu bakondana Adamu na Eva bati muri ibicucu kuki mwemeye kuboshya ariko niyo sisiteme turimo uyu munsi wa none ikomeye cyane usanga rwose nk'uyu kikigano turimo turagikora saa moya kiraba kigeze kuri cano abantu bose bakurikira ibi bintu mu buryo bworoshye umva ko impande enye zisi na karimi karyoshye ku rwego azarinda agera ku mugambi we azarinda agera ku mugambi we abadafite Kristo bataramenya ko ari ukuturimbura n'abafite Kristo bacyomatanye n'isi bazamenya ntabwo bazigera babimenya ni nayo mpamvu Eva atigeze abimenya nimukarenganye Eva wenda Bibiliya ntivuga byose ariko urebye uburyo Eva yaganiriye na Satani
cyari kigano kiryoshye kirimo proof zigaragaza ubwiza bw'ibyo arimo aravuga ariko kuko Eva tarafitanye ubusabane n'Imana cyatari connecte n'Imana ntago yamenye nyamenye cyabaye ya Satani. So rero abantu badukurikiye mwumve neza yuko uko imyaka igendeza uko ikoranabuhanga rigenda rirushaho kwiyongera ubyo turi kwinjira muri 5G uburyo turi kwinjira nyine mu buryo bw'ikoranabuhanga buri ku rwego rugo hejuru mu byumve nk'ibyiza turi kugenda tugeramo ariko mubone yuko wahishemo n'ikindi kintu gishobora gutuma dutakaza cya giti cy'ubugingo kiri muri twe cyangwa se gutakaza Kristo ni muri twebwe hanyuma abavugaga yuko tugiye kubaho tudapfa ahubwo akaba aribwo twinjiye muri rwa rupfu rw'iteka n'ukuri pe ni kibazo gikomeye ntabwo byoroshye dusaba kuba amaso mu buryo bukomeye n'ukuri eh Yesu abamugisha mwinshi cyane reka dusoreze aha ngaha rero ngira ngo uko biri kose message iratambutse ku bantu bose bari badukurikiye hanyuma buri wese akwiriye kumva ufite ubuto akwiriye kumva icyo umwuka abwira amatorero ntihazajye mu zitwaza yuko Imana itamuvugishije itamuburiye ibintu tuba tuvuga harimo Kristo ndetse cyane kuko agenda dukangura aduhumura amaso nasomye ijambo ry'Imana ndaritinya cyane mu itangiriro ni ijambo nkunda cyane inkuru za Zuriya mukeba wa Sara n'umwana we yitwa mukeba wande wa Sara umwe wabyaranye na Aburahamu no uriya wari wabuze uriya wari umukozi we ntuza ngaho rero njya nkunda kumwibagirwa cyane ndamubona ntuza mama wa arya yitwa ndima karagiye donc umwana we ngo Aburahamu amaze kubirukana Aburahamu yamuhaye ibishoboka byose ibyo kunywa ibyo kurya imitungo burira ingamiya rwose aba bana baherekeza baragenda ariko ibyo yabaye byose birashira n'amazi babahaye arashira umwana we agiye kwicwa n'ikintu bita umwuma ijambo ry'Imana ravuga ngo Imana ikora ku maso mama we arangije kureba abona iki abona iriba ry'amazi aragenda arafatariza umwana w'umwana abaho arakura ngo aba umunyembaraga cyane mu butayu ijambo rikomeye cyane nakuyemo ni ikintu bita ngo Uwiteka Imana ikora ku maso uwo mubyeyi ngo abona iriba urumva iryo riba ryari risanzwe ririho ubwo ni Kristo cyane iryo riba ryasanzwe ririho ariko umubyeyi amaso ye ntabwo yabashaka kureba ku iriba ririho bisaba ko Uwiteka agira gute amukora ku maso bene data Yesu arahari Kristo arahari rwose muri ibi bintu tuvuga Kristo arahari arimo yihishemo yicayemo saba Uwiteka gukore ku maso gusa kugira ngo wumve aho Kristo ari hanyuma abashe kuguha ubuzima niyo wenyine ubasha kuduha ubuzima nk'uko yabanye ubuzima hanyuma tubashe kubaho rero abantu badukurikiye ndajya mbabwira yuko ibiganiro nk'ingi gito tuma turakora n'Imana irimo iradukora ku maso n'uwite kuri kudukora ku maso tukamenya iminsi n'ibihe ariko abantu ntibashaka kugira gute ntibashaka kubona iriba ribahesha ubuzima nayo mpamvu Bibiliya ivuga yuko mbere ko Kristo agaruka ngo ubutumwa bwiza bukwiriye kubanza kubwirizwa mu mahanga yose imeruka iba bivuze ngo iki rero biravuze ngo abantu bose Uwiteka yiteguye kubakora ku maso kereka umuntu wese utazabishaka niko bimeze uburyo nta muntu uzavuga ngo ari cyo ari kwitwaza ko Imana itamuburiye kuko nk'iki kiganiro tuba turebye gishobora kuzagira gutya kigakurikirwa n'abantu benshi cyangwa bake ariko hari benshi bazabyirengagiza nyamara yego Imana ikaba yababuriye Imana rero igire neza umuntu wese udukurikiye umuntu ubashe kujya muri rwo kumva iki kiganiro agisangiza abandi ariko kandi nanone kibashe gutuma arushaho kuba maso reka amashimire cyane rero mwirukira kuri Les Deux Ouvriers ukoreho subscribe kugira ngo ugukurikireho n'ibindi biganiro byinshi bagenda badusangiza turashyira comment ya mbere hasi dushyireho link kugira ngo ubase kugikurikira na nimero zanyu turazishyiraho kugira ngo uzabashe kubavugisha azabavugishe mu bworoshye reka rero dusoze n'isengesho amina naho ubutaha kandi umwuka w'Imana akomeza kubakoresha Imana iguhe umugisha mwinshi cyane wowe wakurikiye ubutumwa ariko utaramenye ibanga ni rimwe kugira ngo uzasimbuke ibi bintu nuko Yesu yaba ari muri wowe
wabarakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe Abaroma 19 ni watuza kanwa kawe ko Yesu ari umwami ukizera n'umutima wawe uzakizwa ko yazutse uzakizwa akira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe akakanya ejo sahawe uyu munsi niho hawe niba ubyemeca bugufi imbere y'Imana ucisha umutima wawe bugufi uvuga uti mwami Imana njyewe kanaka nemeye ko ndi umunyabyaha ndaje imbere yawe kugira ngo nihane umbabarire ibyaha byanjye byose ibyo nibuka nibyo ntibuka unyandike mu gitabo cy'ubugingo uhera uyu munsi mbe umwana wawe ube data nuza gutwara abawe sunuza nsige nange unyamike imbaraga mbashe kuzura umwuka wera nange mbe umugabo wo guhamya Kristo ejo nange zazane benshi kubwo gukiranuka mu izina rya Yesu amen. Yesu agu mugisha wafashe icyo cyemezo telefone ziraho uburyo cyose wa du contacta ni ushaka gufashwa mu bundi buryo bw'umwuka kugira ngo uzamuke Imana igu mugisha mana turagushima mu izina rya Yesu Kristo kuri uyu mwanya mwiza ndetse n'inyigisho ikomeye itambutse kandi turizera tudashidikanya ko uzakora ibikomeye n'ibitangaza kugira ngo benshi babikiriremo mu izina rya Yesu Kristo umwanzi arimo kurimbura benshi ariko urimo gutanga ubugingo bwinshi kumuntu wese wishaka urakoze Yesu uhu umugisha plaisir n'umuvandimwe ari kumwe umugisha zaburi nshya umugisha umuntu wese wakurikiye ubutumwa mu izina rya Yesu Kristo ubagirire neza kandi kiruta byose mana twese tuzagira iherezo ryiza ni mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo dusenze twizeye amen bye.